Gusa just umuco wacu niwo utwica. Ngo ubwo yavuye mu rugo yagiye hanze, ngo yabaye ikirara. Yakorera hano, kuki atoba ikirara ari hano Nairobi? Wa muco wacu rero, ngo yagiye hanze, ni kuko njyewe nava hano kavuga ati ngiye kwibana, ni urugero, mvuye mu rugo ngiye muri ghetto. Toujours bavuga ngo yabaye ikirara, sibyo se? Ariko nkiri mu rugo ntabwo bavuga ngo ndi ikirara, kuko ndi mu rugo. Kandi naba ikirara ndi mu rugo ntibabimenye. Njyewe impamvu navuze gutyo, njyewe akazi kapfa kuba kanyinjiriza amafaranga, njye sindi umunebwe mu kazi. Bivuze ko no kwicuruza. Banza unyumve. Genda gahoro. Ariko no kwicuruza nako ni akazi. Niko nari ngiye kukubaza. Tuzi ko kwicuruza ukaba indaya ni akazi, hari bamwe gatunze. Kwicuruza ni ko kuba indaya? None kwicuruza icyo ari. Sawa nyine, uzabimenya. Urumva? None ntiwari ucuruza umunwa wawe? Umunwa waje nta kibazo, ndawudandaza kabisa. Ariko gucuruza umubiri wanjye ntago birimo. None akanwa ko si kamwe n'umubiri? Umukobwa ukoresha ikintu w'umunyamurenge barahari pe, kandi benshi. Gusa hagati aho nta muntu na blaminga, kuko njye sina blaminga amahitamo y'umuntu. Ariko kandi inama namugira, ako kazi uragakora ukayinjiza pe, ariko nta kintu uzi ugeraho na kimwe. Reka mubaze, babwira nk'ubwenge babikoresha nko kugira ngo ntibagafatwe na sida. Ubwenge nababwira bakoresha. Numvishe ingaruka gusa, icyo uri gutinyirira wowe ngo ari ukurwara sida. Si ukurwara sida, bifitemo ingaruka nyinshi. Kizi. Ntabwo bizi impamvu yatumye aja muri ghetto, man. Iyo mpamvu niyo dushaka kumenya. Nyine. Ni izihe mpamvu ziza zitera abakobwa kuva mu mage mwabo bakaja mu mageto? Biterwa n'uko babanye no mwabo. Huh? None umwana wihene. Biterwa n'uko babanye no mwabo. Njye ni urugero nari ntanze. Naho umwana? Ego, umwana ndamukunda byatari. Umwana uramukunda byatari? Cyane pe. Mu buzima bwanjye. Ni ubuzima bwawe, iyo umureba uribona? Cyane. Audio Jungle. Right, reka tubasuhuze bakunzi bacu aho muri hatandukanye, mu bihugu bitandukanye, mu migabane itandukanye, cyane cyane hano mu bihugu byacu bya East Africa, mu Rwanda, mu Burundi, Uganda, Kenya, Tanzania, ndetse tutibagiwe igihugu cyacu cya Congo. Uyu munsi ni ibintu bidasanzwe, niko natangira mvuga. Nk'ibisanzwe ni Nelson ukorera Itongo TV, turi kumwe na bagenzi banjye, nibo turi kumwe. Ndagira ngo bivuge, hanyuma dukomeze n'ikiganiro cacu c'uyu munsi twateguye. Ah, ngo muzindi nziza. Turaziguhurizaho nyine, nta kibazo. Okay. Ah, njye nitwa, amazina yanjye nitwa Nyagiciro Grace, ni umukobwa w'umusinzira, akaba umwishwa w'abahiga, tuye muri Kenya, Umoja tu, korera kuri The Family TV 1. Yes, urumva wowe ni uko kose. Nuko kose, hajya hari ukundi. Alright. Noneho reka tuje kuri mugenzi wacu, nawe yivuge, hanyuma dukomeze. Murakoze cyane kutwakira hano muri aya materaniro, ni kuri se Itongo TV. Ah, ku Itongo TV. Apana ku Itongo, Itongo TV. Ni ku Itongo yuko niho turi. Murakoze cyane. Turi Amazina ni mahanga. Sava, nkorera kuri GB Magic TV, tukaba twahuriye hano hamwe n'Itongo ndetse na The Family TV 1. Nari namubajije, namubaza se ni uko kose, yari yagasize. Oya, nakavuze. Ngahe kivugire noneho. Korera kuri The Family TV 1, nakavuze. Nakumvishe. Ubwo Yakavuze. byagucitse. Nakavuze. Yakavuze, urakumva? Ako ntabwo Ah, naba yakavuze. nkibagirwa. Yes, uwo niwo murongo mushobora kumuboneraho, niho akunze gukorera kenshi gashoboka. Hanyuma uyu munsi duhuriye hano turi abanyamakuru. Ça va, ndatekereza ko ibintu bimeze neza. Ni imbombo kabisa. Ibintu biraryoshe. Hanyuma twagushize hagati kubera icyubahiro ufite kugira ngo ibintu tugiye kuganira hano byinshi, ndatekereza ko ari wowe uza kutuja imbere. Kuri ngo twakugotesheje. Twabigose ngo bitaja kuducika bigasohoka. Byose tukeneye ngo tubibumbire hamwe, tubishyire hamwe, hanyuma bitubwire. Uri ready? Ibibazo byose tukubaza witeguye kubisubiza? Biravana. Ngibi utosubiza. None se ikintu cyose ico bakubajije siko ugisubiza. Biterwa n'ikintu bakubajije. Ariko bakubajije. Nimumbaza ndabasubiza nta kibazo. Urasubiza. Yes, twari tukubajije ngo byose urabisubiza. Nyirekure. Hano nta ndatekereza hano urakikiriza se ngo bigende gute? Ni ukuvuga ikintu mwizina. Ntabwo nca mu micama ariko. Aha nicyo ibintu byose uragorora. Ndagorora kabisa. Nuko ntabaye umugorora gusa, ariko ndagorora. Kanwe kanje ntigagatambika. Ibintu nibiza koroha. Nizere ko mumeze neza mwese, ibintu bimeze neza. Tumeze neza nta kibazo, turashima Imana. Ibintu byose biragenda. Muraza kwiyegereza microphone dufite. Abaza kudutegera dukeneye ko baza kutubwira ngo ibibazo by'amajwi ngo ngira ijwi ryo hasi buriya sinzi ikibazo ugira ijwi ryo hasi none uze kurizamura, uze kurizamura kugira ngo ribashe kumvikana. Yes, umeze neza mu buzima busanzwe, umoja biracamo. Umoja ni amahoro, turashima Imana. Ça va? Ibintu bimeze neza. Mwumvahe? Akora mu gashamba. Mu gashamba. Ko hirya gutya mu gashamba. Naho ni umoja ariko aho. Ni Gestemani. Aho tuba muri ako gashamba natwe tumeze neza papa. Mumeze neza. Tumeze neza n'umugore n'abana ndetse n'abaturanyi twese muri rusange. Nta kibazo gihari. Nta kibazo kabisa. Right, bakunzi bacu mudukurikira muri ahatandukanye. Wewe wakanze subscribe. Mu by'ukuri buri gihe turabivuga, muri abantu b'ingenzi, muri abantu b'agaciro, kwiyunga natwe ibyo dukora tubikora kubw'ubufatanye bwacu namwe. Yego. Hanyuma ndagira ngo tuje mu kiganiro cacu cy'uyu munsi. Turagenda dukora ku bintu bimwe n'ibindi. Urabona biza bigora kubaza abanyamakuru kuko nabo aba yaramenyereye kubaza, none bikagora nko kubabaza. Turababasanga nari. Turihangana duje hasi tubasanga. Biyoroshe. Mworoshe umutima. Mworoshe umutima kugira ngo ibyo umutima n'umutwe. Tuvuge ibintu abantu babyumve. Yego. Sibyo? Nuko. Hanyuma ngira ngo niki ufite uyu munsi kidasanzwe uzaniye abakunzi bacu? Njyewe. Kijanye na social media cyangwa yego ubuzima busanzwe kijanye na social media. Kijanye na social media. Muse social media hari ikirenze kibahora. Okay, kuri njyewe kuja kuri social media novuga ngo nugushaka ubuzima bw'ejo hazaza. Ubushakira muri social media cyane. Gute? Nta kazi kimwe n'akandi. Cyo kimwe no genda nkaja gukora ahandi hantu, nkaja kuvuga ngo ngiye gushaka amafaranga no kuri social media nico canze. Ubwo hari abantu batabyumva nta kazi gute mu buryo nabo bashobora kuba social media uraza ukayikoreraho of course. Ibyo uzanira abantu bakakureba bakagushigikira, amafaranga akinjira. Nawe amafaranga akinjira. Yego. Twebwe intego yacu ni ukugezaho abantu ibyo batari bazi. Tudushira imbere ifaranga ngo zirinjira. Ibyo twe tubishira imbere. Abanyamakuru nico tubereyo. Amafaranga ni inyuma. Okay. Ibintu bisha turi bubazanire. Nukuntu bashobora kubona amafaranga kuri social media. Ariko reka mubaze naje gatoya kuko tukarankanze ganaje. Kagukanze gute? Ako kantu karankanze yuko hano hanze. Hari igihe numva abantu bavuga nyine ngo bino bintu bibamo amafaranga, kandi numvise nawe ubivugaho. Ayo mafaranga azaboneka gute kuri social media? Hariho bamwe nabo shita amakuru pipi bibaza ngo ese izo faranga zo kuri social media, kandi hakabaga none abandi nabo bakeneye kubimenya ngo bazafungura agacano nabo bayabone. Sobanurira abantu amafaranga aza kuri social media kuri YouTube aza ari uko wayakoreye. Nese wajyama mu gitanda ca amafaranga gusangamo nyine wayakoreye gute? Nibyo tudukeneye ngo utubwire. Uraza hano ukabaha ikiganiro, ukabaheza amakuru, bakayareba, sibyo? Barangiza kuyareba ukinjiza bitewe nuko bayarebye. Hari ukundi bayabona se? Nuko kose iyo niyo ntego nyamukuru, niyo ntego nyamukuru nyine. Ukapfa kuba wakoze wicaye imbere ya kamera gusa urayabona da, urayabona amafaranga arahari. Uko turayabona natwe nawe murayabona. Abashobora kuba babitinya bavuga ko ibi bintu bakora ni ibintu ki bibafitiye umusaruro, urumva urabatinyuye ko harimo agafaranga bashobore nabo kubigana bakabikora. Abantu ntuzi umuntu utaba muri social media kubimwumvisa biragoye cyane, kuko hano hanze n'ubundi batwita andi mazina kubwo tuyikoresha, ariko umuntu wamaze kuyinjiramo niwe uzi inyungu abikuramo, sibyo? Kuko social media ntabwo twaje gukina, twaje gushaka iki? Ibiceri, amafaranga arinjira. Ntabwo aho kuvuga ngo nzanyirirwa njyanye mu rugo, naza nkaja kuri kamera nkayabona. Niba atari ibanga, ubona nk'amafaranga angana iki muri social media? Ni menshi. Reka nkubwire, nge ntayo ndabona, ariko baza bayabona babonamo amafaranga menshi, kuko hari abantu. None se ni gutubwira abantu atunze man, hari abantu atunze. Abatunze nyine gute? Warayabonye se? Wabonye uburyo abatunze? Narayiboneye. Wowe ubwawe ntago. Oya njewe si yantunze, njewe kintunze ni uguheza abantu amakuru abantu batari bazi bakayamenya. Kurumva nibyo. Amafaranga ya YouTube atunze abantu benshi. None nico kidasanzwe wazanye, waje kubwira abantu, waje gukangurira abantu. Umuntu udafite YouTube akuvuga ngo uzawirwa ujyanye mu mashuka, uzuhaguruka uje kuri kamera uhakura amafaranga ubone niyo sabuni. Kandi za banashe barahagurutse. None nibahaguruke nyine. Nibahaguruke. Gira cya no munyamurenge. Ariko Imana ireka nkubwire, hari abana b'abakobwa hano b'inkumi birirwa bajyanye mu rugo, niyo kinyozi ntaje kuyikoramo. Muri Kenya kudashaka akazi nta muntu wabura akazi, sibyo? Rero kuvuga ngo umuntu ajya yirwa ajyanye mu rugo, ukabura n'umwenda wo kwambara, ukabura n'ibisuko, kamera zihari muri Kenya nico kintu kihuzuye. Uzi ngo urahakura amafaranga, kuza ukicara hano ugakora akavideo k'iminota 12 ukakura ibiceri bigutwaye. Nico kibazo naringiye kumubaza ngo tubwire uburyo ki ayo mafaranga aboneka n'abantu bakeneye kuyabona bayabone. Hari uwanga ifaranga? Ntawe uzanga. Ahubwo nyine ngababwire noneho ukuntu ayo mafaranga aboneka nabo bashaka ukuntu boyabona. Ukuntu aboneka, icya mbere ni ugukunda umurimo ugiye gukora, urumva? Icya kabiri ni ugukunda kuvuga nyine ukagira umwete wo kuyakorera, kuko ega social media nayo ntikunda umunebwe. Iyo wajyamye ntayubona of course, ariko iyo uhagurutse ukavuga ati ngewe ngiye gukora iki kintu ngikunde, nyine ukagikora n'umutima wawe wose nta bunebwe ushizemo, sha urayabona pe. Reka nkubaze, ni akahe kazi ukunda mu buzima bwawe wumvaga ukiri na mutoya ariko ukora cyane, n'ubundi uracari muto, ariko ni akahe kazi wumva ugomba gukora kandi ko kubeshaho kakakubeshaho neza ugakunze? Ngiye nta kazi ndakunda. Hari akazi kamwe ndakunda mu buzima nakora, wenda nko kwicuruza, nako ni akazi. Niko naringiye kukubaza. Tuzi ko kwicuruza ukaba indaya ni akazi, hari bamwe gatunze. Kwicuruza niko kuba indaya? None sawa nyine uzabimenya. Urumva? None ntiwucuruza umunwa wawe. Umunwa waje nta kibazo, ndawudandaza kabisa. Ariko gucuruza umubiri wanjye ntago birimo. None akanwa ko si kamwe n'umubiri. Oya, akanwa karavuga. Karavuga n'umubiri. None se umubiri watandukanye nako. Okay. Mu bice by'umubiri, ibice by'umubiri biratandukanye. Yego. Hari ukwicuruza ukagira nyine ukabindaye. Sava. Yego pa. Urumva ibibazo biri aha. Nawe ndagira ngo tukiri niki cy'umwihariko wazaniye abakunzi bacu, niki ukeneye gusangiza abadukurikiye? Umvishije ibyo mushiki wacu avuye kuvuga, hari ikibazo wowe ubigizemo? Ko numva ikiganiro cyanyu gishushe cyane, mwari mugeze ahantu haryoshye. Hari ikibazo ushobora kubazamo? Yaravuze ngo akunda utuzi twose tubaho, ariko akazi adakunda ni ako kwicuruza, akaba indaya, akaba mayinja. Iyo haruguru basaza nibo baza bita indaya ngo ni mayinja, cyangwa ngo mbaraga, niba ari mbaraga ba mayinja, ngo ako niko kazi atokora. Se koko ari ugushaka amafaranga ukicuruza, uvuze ko ucuruza umunwa wawe, ariko ibindi bice by'umubiri mugani wawe tubicuruza, ni ukubera ibyo tubicuruza kandi uzi ko ari igiceri uri gushaka n'ubundi. Okay, ngewe impamvu navuze gutyo, ngewe akazi kapfa kuba kanyinjiriza amafaranga, nge sindi umunebwe mu kazi. Bivuze ko no kwicuruza, banza unyumve, genda gahoro. Ariko kwicuruza buriya gushaka amafaranga nabwo biza bikeneye ngo dukoreshe ubwenge. Uyu munsi uvuze ngiye kwicuruza ngewe ngo niho mbona amafaranga, mba nataye umurongo kera. Kwa kwicuruza rero kuranzanira izindi ngaruka zitume ntagera ku kintu target yanjye ndi bushaka imbere. Ariko ninkora kandi kazi kose kanyinjiriza amafaranga, n'uyu munwa wanjye urimo, ariko bira ntabikoze, nta ngaruka bingarukaho. Sibyo? Ndagera kuri target yanjye iri imbere nshaka. Ndacyakubaza, ese nk'abakobwa b'abanyamurenge ntabwo bakijijwe? Dufite abakobwa b'amabandi bamayisha basaze hano benshi, ariko bihishe ntibabijemwo nyine ngo babigaragaze ko ari biashara n'abandi bazabashorere. Barahari, barahari cyane, barahari, bashobora guhishwa, bashora bakora ibyashara byabo. Ni nk'abajya mbona hano muri Kenya hariho abantu baza mu birwa bazerera, mukababona hano muri quartier mukagira ngo ni abantu batagira akazi, hano nijoro zarara bakora akazi online, bakorera online bagira ibiceri, kandi ugasanga abatipe bahagaze ku biceri baza begamira inkuta. None nk'umukobwa w'umunyamurenge, ureka hari utuzi twinshi nyine mugani wawe, hari utuzi twinshi, ashobora gucuruza protector, ashobora kuja muri kinyozi azakora abagabo mu matwi, akagira gute, utuzi ni twinshi hano, utuzi ni twinshi. Ariko nk'umukobwa w'umunyamurenge wahisemo ako kazi, cyangwa se n'undi mukobwa akabona ko kazi komubesha ari ukwicuruza, niki wamubwira? Akazi kamubesha ari ukwicuruza, akabona ko ubundi buzi ntaco bwo mumarira, akabona ko nyine kuba mayinja ari byo mutunga. Icyo kintu umukobwa ukora ico kintu w'umunyamurenge barahari pe, kandi benshi. Gusa hagati aho nta muntu na blaminga, kuko nge sina amahitamo y'umuntu. Ariko kandi inama namugira, ako kazi uragakora ukayinjiza pe, ariko nta kintu uzugeraho na kimwe. Nta kintu ugeraho kuko amabene amafaranga ni nkayo kwiba. Uzarebe ikintu wibye nta hantu kikugeze. Yayibye gute kandi yayakoreye gute? Kandi uvuze ko ikintu ke banzure akazi kera twakisa akazi. Bisobanure sava nakazi ikintu cyose ukora kikakwinjiriza nakazi. Yes. Ariko kariya ni kakazi ko muvumo man. Uzi gukora akazi wihishe nijoro mu nguni. Bazagenda mu nguni akabari bagakorera, sibyo? Ariko rero inama namugira, ako kazi akora karamwinjiriza of course, ariko ingaruka ziri mejo nta kintu na kimwe azageraho. Karashobora kumuzaniramo iyo sida, kandi afite sida ndumva ubuzima bwe buzaba bwange, nubwo atapfa ariko hazaba hari agatotsi nyine kari mu mubiri wiwe. Hari akantu nigeze gusoma kavuga ngo nimba abandi bakora ijoro uzokora amanywa, niba abandi bakora amanywa uzokora ijoro. None niba abona abandi bakoze amanywa iwe kubera ko atagomba gukora ijoro, niba ariko nibyo bya bine navuze, akazi kose ugomba kugakora ariko ukagakorana ubwenge. Yego, aho nta bwenge burimo witonde. Andi yihishe, arihishe ariko nta bwenge. Gute? None se akazi ukora uzi ko karimo ingaruka ubizi neza. Akazi katagira ingaruka. Nta kazi katagira ingaruka, ariko hari ingaruka ziratandukanye. Gute? Oya, kuri kamera ingaruka yanze aho iyo ariyo yose. Shana ntaco byontwara pe. Nozana nkanakwegera nkabati man none byagenze gutya na gutya wamfasha gutya. Bikumvikana. Ariko naje mu Buraya nakurayo sida. Kaza kuvuga ngo nagwaye uramfasha iki? Nkaguheza ifaranga ukagura umuti. Urakimware uzi kuba ikinini cya buri munsi. Ikinini sinzi uko kingana ariko zanye babona ikinini. Ngo ni nk'imodoka. Ngaho imagine guhora ku kinini cya buri munsi. Iyo kera ni ikintu kimwe aba yatakaje mu mubiri mwana. Mu buzima bwe congeramo. Uwo ikinini cya ngaho ibaze. Tuhere no ku kinini cyonyine. Uzi kumwe ikinini buri munsi buri munsi buri munsi warimwe n'Imana kugeza upfuye. Ico kintu ko muragitekerezaho. Aho kera sha nta bwenge pe. Haguruka ukore ucuruza umunwa, ucuruza amaguru yawe ugenda wiruka ucuruza ibiki ariko ibintu by'uburaya wawe. Ucuruza n'amaguru. Acuruza amaguru kuko amaguru nayo arayigendesha aje gucuruza. Akoresha ibice bimwe ibindi mubireke kabisa. Oh no. Akoresha amaguru amaboko. Itegeko ni bimwe ariko ahandi bahareke. Sawa ndacyakomeje reka nje mbaze soza yuko abo kantu ni benshi bari mu rujijo. Urabafekeye bagira ngo umukobwa w'umunyamurenge ukora akazi k'uburaya cyangwa se kwicuruza ubabwiye ko nta kamaro bibafitiye ari ukwiyangiriza ndetse nyine nabyo avuze ukuri yuko umukobwa w'umunyamurenge atari n'umunyamurenge gusa umukobwa uwo ari we wese gukora kariya kazi no kuyaribisha cyane akiyicira ejo he hazaza basanga karisebya n'urubyaro rwe rukagenda gutyo. Ariko kuba bihisemo nukuri nje ntabwo nomugaya. Ntabwo wamugaya. Gute? Wabihisemo akabona ko ariko kazi ko mutunga ntagakore. Uko ariko nyine aba yaragerageje utundi byaranze akabona ko kariya ariho bafatira. Ukiraho. Bazavuga ngo akazi ni akazi. Kazi ni kazi none mu Giswahili. Kazi ni kazi. Babivuze neza. Niba utora takataka kora ni akazi. Ntuzi ko ari abo kabeshejeho hano takataka cyane. Aho nanjye nagakora nabuze akandi. N'abicuruza ni akazi. Ni akazi kababeshejeho. Muziki guys mutanyumva nabi. Navuze ngo amahitamo y'umuntu sinaya blaminga. Ni inama namugiriye. Yamaze kubihitamo namugira inama yuko nta bwenge akoresha kubikora. Sibyo nibyo nasobanuye. Reka mbaze mbabwira nk'ubwenge babikoresha nko kugira ngo ntibagafatwe na sida. Niba numvisha ingaruka gusa icyo uri kutinyirira wowe ngo ari ukugwara sida. So kugwara sida bifitemo ingaruka nyinshi. Kizi. Icambere niyo sida kandi ni nico kintu kuko uzaba wirimbuye n'umuryango wawe none se nk'umwana w'umukobwa utarashaka utarabyara akandura iyo sida. Ubu ngubu ko ndazaba arimbuye urubyaro rwe rwose. Azaba rurimbuye. Ico ni icambere. Ica kabiri nta musaruro ubamo. Amafaranga urayafata ariko nta kugeza. Nagupanga projet muzayigereho. Kubera ari umukobwa numvishije wicuruza ngo ku munsi akorera 15,000. Wari wayakorera wewe wari wayakorera cyangwa muri protector. Nuko sindayakorera. Nturayakorera. None iwe yakoreye mu isaha imwe. Nta kibazo. None urumva atamutunze kandi atoyakoresha projet. Nayo umuvumo pe. Nge niyo nama nabagira rwose. Umuntu ubikora azabireka ashaka kandi kazi. Jya dukujyame kare. Nubwo nge nakorera 5,000 ku kwezi no rugero. Nawe akora ibyo 15 ku munsi. Shana ukuri kw'Imana imigisha tuba dufite simu. Niba yarashatse akandi kazi akakabura. Imana imuhaye abakiriya bose. Abakiriya bo kuraya nimba ari ukuraya. Niba ashatse akandi akakabura akabona ko ngako areke kugakora. Ntago yakabura. Reka satokabura. Kandi ari akazi nk'akandi. Kandi twavuze ko kazi ari kazi. Ariko ntabwo yabuze akazi. Yahisemo nyine ari uko yabuze akandi. Oya. Ubuze akazi kamera zibereyeho iki kwera? Kamera irahenze. Kamera wabyuka mu gitondo ukayibona. None se nge hariyo ngira. Sinzanyikora. Sinzanyikoreraho. Uzikoreraho. None. Kandi hariho abantu bayitinya. Uyikoreraho ku fona kubusa. Ntabwo ari kubusa. Nawe ntiyayikoreraho kubusa nawe akishura. Ayo mafaranga akayakurahe? Muri Kenya ntibambwira ngo wabuze akazi mbyumve. Muri kubura akazi. Muri Kenya se basanga kari ku muhanda. Ko akazi katicuruza ari umuntu ugakora. Hano muri Kinyozi ntiyabura akazi. Gukora inzara arabikora. Niyo protect akayicu nta hano muri Kenya umuntu wabuze akazi ni umunebwe. Kandi hari abavuga ko kandi hari abavuga ko n'aka kinyozi ari kabi. Ni kabi gute? Ni kabi. Okay, reka mbisobanure. Kajana abantu mu ngeso mbi nkizo ngeze ubu. Oya, uzi akazi ka kinyozi se kagutwara mu ngeso mbi we wenyine ubifitemo uruhare. Gute? Niba ukora massage hari nubwo ukora full full body, niyo wakora full body ntago byatuma uja gukora uburaya. Akazi kakuzanye waje gusaba gakore urangize umukiriya agende nawe usigaye. Niba ukoreye umuntu wenda tuvuge ku rugero 500 akagukubita dipu ya 500, ayo ngayo ukayakubita ku mufuka wawe, ayo wayakoreye mu buryo bwiza? Ayo ntago wayakoreye, ni tipu ni ibintu bisanzwe. Okay. Aje yakurikiye ati naguhaye gatipu ariko ga nanone hari target nkeneye ni iyi ngiyi, abivuze ko kera yamaze kuyaguha ukamutuka nyine akagenda. None se ikintu wamukorera ni wirukana umukiriya cyane gose. Umukiriya se nibiki wewe niba kwanye n'umukiriya banyirukane sizabura. Kandi tuzi ko bavuga ko umukiriya ari we nyiri kazi, kuri agasi boss ugira akazi, umukiriya ni we nyiri kazi. Mubuza abakiriya bagakinga, wewe usubira ugakora. Wowe ukorera wokorera massage. Reka mbisobanure. Umukiriya ntago wamutuka cyangwa umwirukane, sibyo? Ahubwo uramubwira nimba yaje akakubwira ati ya tipu naguhaye ntago nayiguhaye ku buntu, nayiguhaye kubera impamvu niyi, sibyo? Wewe umuntu wenyine ukoresha mu bwonko ntago umubwira nabi, ushaka ukuntu umujijisha akakuvaho. Ese ukiraho iyo ayiguhaye uramubaza ngo se uyimpaye ari iyiki? Oya, ntago umubaza, just arayiguha ukigendera, ntago umubaza icyo sinkibesha. Right. Twokomeza. Sava, ndatekereza ko ibyo asubije wabyumvishije. Ariko ndacyabigarukaho yuko ibi bintu man je nari nsanzwe mbigiramwo ikibazo amashaka. Kandi abakobwa ba kinyozi reka mubaze nje ntabwo tubitindaho cyane ko yabisobanuye byinshi. Abakobwa ba kinyozi bakunze kuvuga ko ari ibirara, ngo kubera yuko umukobwa yagiye muri kinyozi. Uraza kongera ijwi kugira ngo bazabyumve. No kwitonda no gutinya ibyo bintu. Ndabizi uza witonda cyane. Nico kibazo ngira. Bazavuga ngo abakobwa ba kinyozi ngo ni ibirara. Yes. Bitewe n'akazi bakora. Ariko umukobwa wa protector musekirara. Kandi umukobwa wa protector ukorera ngo Nairobi ni utari kirara. Ariko akavuga kandi ngo umukobwa wa protector uja mu cyaro ni kirara. Ese iyo bavuze kuri bakavuga ngo umukobwa yagiye mu cyaro akora protector ngo ni kirara. Ukorera Nairobi agakora protector ngo si kirara. Ariko umukobwa ukorera kinyozi Nairobi ni kirara. Ico kintu kinsobanura ku mukobwa ukorera mu cyaro protector akabikirara, n'umukobwa ukorera protector Nairobi ntabikirara, n'umukobwa ukorera Nairobi kinyozi akabikirara. Ibyo bintu iyo bababwiye uko nk'abakobwa ni gute muza muzakira? Okay, ngereka mpere kuri kinyozi. Ntuzi reba ku rugero. Turabona ukuntu tuba hano kuri social media ukuntu bazadutuka. Yego. Bakatwita amazina turi yabaye kirara byararangiye. Sibyo? Ukuntu badutuka kuri social media, fata ko ariko nako badutuka kuri muri kinyozi. Social media nayizaho nukuri kw'Imana singira ikintu na kimwe nava ngo ndagenda mu ngeso mbi cyangwa biragenda gute. Sibyo? No muri kinyozi tujuru niko. Nagenda ngakora kinyozi kandi simbikirara. Bitewe n'ingeso y'umuntu. Nimba usanzwe uri ikirara, tujuru uragira muri kinyozi ubikirara. N'ahandi nuko nguko. Ico nkivuye bacumve gutyo. Muri protector, umuntu ukorera Nairobi, impamvu bavuga ngo si ikirara. Abari nko mu rugo niko nabyita. Uko akora gataha mwabo? Niko abanyamurenge twabaye. Umuntu baha uriya mu cyaro bumva ko nyine yabaye ikirara, yaragiye yasize mu rugo iwabo agenda hanze bakavuga ni ikirara. Nimba nawe iriya naho mu cyaro nge sindahagera, ariko nimba umuntu hakorera bavuga ngo ni ikirara. Nubundi nimba asanzwe ari cyo, nubundi arashika gikora abukora ubwo burara. Nimba atari ikirara, nubundi ntabwo akora nkuko yavuye mu rugo aje hanze. Gusa just umuco wacu nuzi twica. Ngo ubwo yavuye mu rugo yagiye hanze yabaye ikirara. Yakorera kuki atoba ikirara ari hano Nairobi? Wa muco wacu rero ngo yagiye hanze, niko kungewe nava hano kavuga ati ngiye kwibana ni urugero, mvuye mu rugo ngiye muri ghetto. Yes. Tujuru bavuga ngo yabaye ikirara, sibyo se? Ariko nkiri mu rugo ntago bavuga ngo ndi ikirara kuko ndi mu rugo. Kandi naba ikirara ndi mu rugo ntibabimenye kandi ndica nkaja muri ghetto simbeca. Ariko kweri nk'umwana w'umukobwa w'umunyamurenge. Wikura ku babyeyi ngo agiye kuba muri ghetto. Ghetto umva ku kazina gusa ngo ghetto. Uvuye mwanyu ngo ugiye kuba muri ghetto. Ghetto, kweri tumva ko ghetto egari kirara. Oya sava ntabwo ari byo. Ntabwo bizi impamvu yatunyaje muri ghetto man. Iyo mpamvu niyo dushaka kumenya. Nyine nikize impamvu zazitera abakobwa kuva mu mage mwabo bakaja mu mageto. Biterwa nuko babanye no mwabo. Biterwa nuko babanye no mwabo. Nge n'urugero nari ntanze. Baragukubita se bakubwira gute? Nuwa Nairobi niko rugero nari ntanze. Naho bango kuja muri ghetto, ntabwo kuja muri ghetto ubifata igare nko ari ikirara. Hari igihe mwaba babanye nyine ukuntu utamenya, umukobwa ufite amafaranga of course, babatereka nje kwibana n'ubundi nta stress nshaka. Tugende. Zome. Noneho wewe urumva ikidasanzwe wazanye ni ukubwira abantu bakure amaboko mu mifuka baje social media, ifaranga ko ziranda umuntu wese arazitora. Sivyo jewe wabuze pi wewe warahebwe kwirwa namirizana ariko singira ico ntora ari mu gufata ubusa. Nico wazaniye abantu cyane kuri gate. Yes, reka tukubaze ikibazo. Niki cyagukuruye kumva ko woba umunyamakuru woja kuri YouTube ugashaka amafaranga ukayabona? Niki ninde wari abikubwiye wumva muri wewe ugomba kubikora, wumvaga ubikeneye? Byagenze gute kugira ngo ubyisange? Njyewe impamvu nabyisanzemo ntago ndi bubesha abantu pe. Njyewe ntago naje kuri social media kuko nje gushaka amafaranga. Kandi ariko wavuze? Okay, nabimenye namaze kubigeramo kandi nibyo bayakura. Usanga nyine agafaranga kari abamo pe, sibyo? Ariko njyewe impamvu najemo sinari nazi ko bazakuramo amafaranga, just narabikunda gusa. Njyewe ntabwo umunyamakuru nzabuguma. Ntuzabugumamo? Kubera iki kandi ubikunda? Kuba umunyamakuru njyewe naje muri social media nkunda gukina filime. Ukina filime? Ndabikunda n'umutima wanjye wose. Kandi naherutse igihe kimwe umeze nabi. Mbonye abantu bari seriye baho bati muze dukine filime. Ntabwo nagaruka mu bunyamakuru pe. Hari umuntu wo hanze wari ukeneye aba actor bazoza bamukorera filime, uri ready? None mwamunshakiye. Kunda filime n'umutima wanjye wose. Kandi arashoboye man, twigeze gukorana kandi. Ariko filime hari zo wabaye nguki nabyibura. Nazikinye baje kuri channel yanjye barazibona. Nkaso episode I think ni 3. Basava nabi ndabajugunye. Nabo bari bayirimo. Sava yararimo. Ntago zabashe gusohoka kubera impamvu ariko twari twazikoranye. Gusa nyine mane tugira muri nani yacu tugira defo zimwe. Ntago bajya bumva ko gukina filime ari ikintu nyine ciza. Bakava ati ubundi dukina filime gute gute. Mbona nyine ari kwigirana umukobwa ibintu bene ibyo ntibabikubwiye. Barabimbwiye baranavuga pe, ariko nge ibyo ngibyo ntaco nge bizabimbwira. Pfa kuba afite abantu bari serious turi bukorane. Ibi ntaco bizabimbwira. Wampaye akazi tugakina. Uraactinga neza. Ariko sava azi ku acting. Azi ku actinga. Gusa ikibazo agira. Arazana ubukomedi cyane muri filime. Biba bikenewe. Muri filime nta komedi. Nta komedi, komedi na filime biratandukanye. Komedi yo ntuyikunda? Komedi ndayikunda ariko njye mbona ntayishobora kubera impamvu imwe. Umuntu utazi kwihangana. Ntuzi useka. Oya ndaseka byataye. Muri komedi hari sere twakoranye irananira pe, ariko muri filime ntabwo nshobora guseka. Muri izo episode wakoze, iyo wakoze wumva umutima wawe uranyuzwe, uravuga ngo ndayikoze kandi nikoze neza, ni iyi? Nka episode ya 2 n'iya 3 nizo nakinye neza. Zivuga iki? Njyewe bijanye na n'izina rya channel yanjye narimo nigisha nyine just ukuntu abantu bagiye babana mu ngo, amafamiye ukuntu agiye abana, papa, mama n'abana, nibyo narimo nigisha. Iby'akazi ibyo ntibirimo? Oya, nta by'akazi birimo. Ni nayo mpamvu channel yanjye nayise The Family TV. Uzahindura iryo. Okay, urumva hari icyo tutabajije. Urubatse cyane ntiwubatse? Ndi umukecuru. Umukecuru wubatse. Ndubatse. Ufite abana bangahe? Mfite umwana umwe. Ufite umwana umwe. Yeah. Okay. Sava hari ikindi kibazo ushobora kubaza? Ibibazo ni nkahe? Ibibazo ntibyoshira. Ariko reka tube turekeye tuzatangira undi munsi. Njyewe ndacafite ibibazo byinshi mbaza ariko uranemerera. Sawa. Nick ukunda iki mu buzima? Bijanye n'iki? Bijanye n'ubuzima busanzwe. Hano hanze twamenye ko ukunda filime. Mu buzima okay, ibintu biratandukanye mu buzima busanzwe. Hari igihe ukunda ku byo kurya, ku byo kurya gabiri mu buzima nyine we wasobanurira ukambwira ngo ukunda kurya iki cyangwa se mu buzima busanzwe just ukunda gukora iki. Ko kera uhereye ku cyo kurya nta kindi wokora. Ukunda kurya? Oya, nyine ndi kukubaza. Ukunda kurya iki rero? Ukunda kurya iki? Okay. Nge icyambere mu buzima busanzwe nkunda gukora. Sibyo? Iyo nicaye mba numva nagwaye. Icya kabiri. Kose nkunda kurya igitoki. Ukunda kurya igitoki? Igitoki pe. Nakijya umwaka ugashira. Karabaye. Umuceri. Umuceri ni ugupfa kurya. Akawunga. Nako no gupfa kurya nyine kujya kw'abanyamurenge ngo kawunga niba bashira imbere. Uturayi. Ibiryo byanje nkunda ni ibitoki pe. None nje ko nkunda igitoki ninzi iwawe uzambike. Nzagutekera ubugari. Nzagutekera ubugari. Utaburya. Oya sinavuze ngo ndaburya ariko simbukunda. Ukunda iki rero mu buzima bw'urukundo? Mu buzima bw'urukundo se? Gusa ni ikira. Umugabo wawe ntumukunda? Mu buzima bw'urukundo, okay, mu buzima bw'urukundo ibintu byose umuntu arabikunda bitewe n'uwo mubana. Yeah. Naho umwana? Ego, umwana ndamukunda byatari. Umwana ndamukunda byatari. N'ubuzima bwawe. Iyo umureba uribona. Cyane. Ni ukuvuga ngo umwana kwa kurya umuntu atajya asiga agakapo isakame abamama muzi ukuntu bakunda nuko njye sinyikunda. Nduri umumama. Ndi ariko sitabwo nyikunda pe. Ariko ukuntu abenshi bayikunda. Nanjye niko umwana wanjye ntamushira ku ruhande. Utomushira iruhande. Aha, okay, muri filime tugarutse ku kijanye na filime. Ninde muntu uzu kwexpira mukumva ugomba gukina nkawe ukumva ugomba kuba nkawe? Tuvuge kila mani. Ndabizi uretse kila mani. Uretse dadi. Kila mani aromvuze hano. Ntumuvuge reka vuge reka yivugire. Okay, ubwo nindera mu banyamurenge se cyangwa mu isi yose? Yoba umunyamurenge, yoba umuzungu, yoba umunyafurika wo mu bundi bwoko nta kibazo. Umuntu uwo ari we wese ukina filime tu. Wese. Siko bavuze se umuntu uwo ari we wese upfa kuba akina filime. Navuze uwo ugomba kureba nk'icyitegererezo, uwo wigiraho. Nibyo naje kubwiye umuntu uwo ari we wese nyine uwo nigiraho njewe. Tudatoye ngo n'umunyamurenge cyangwa ni igiki. Sibyo? Abanyamurenge buriya nta muntu ukina filime uri serious mu buryo wamurebera akavuga ati kabisa. Gusa nje abantu njya ndeberaho no mu Banyarwanda. Mu Banyarwanda. Noneho tuvuge ko abanyamurenge icyo batagishoboye. Ntaco bashoboye pe. Ntabwo baba bari serious muri filime. Okay. Igisirimba uragikunda? Igisirimba? Ndagikunda. Uzi ukibyina? Yego. Wigeze ubu umunsi nasenze. Umukorari nawe mukorari. Wararirimbye? Mwihe korari? Ntabwo ngira ijwi cyane ariko nanjye nzajya kuzuza umubare to. Tubikunda? Ndabikunda ariko nta jwi just ngira nyine ryiza ryo kuririmba. Ugira nkajya kuririmba. Noneho ugira ribi? Ni ribi pe. Uriyize? Ndiyize. Ni ribi ntabwo ari byiza. Ukunda ruguru? Cyane. Ukunda he? Iwacu. Iwanyu ni? Mu Minembwe. Yes. Yeah. Ndatekereza ko turashaka kugana ku musozo. Ndagira ngo ubwire ijambo rimwe abakunzi bacu abadukurikira barahatandukanye n'iki wababwira? Ikintu nababwira ni ugukunda gukora, bagakunda abantu, ibintu by'ubunebwe bakabishira pembeni kugira ngo bafokasinge ku kintu cyabo, target yabo iri imbere. Yinjire social media. Nta kibazo batanayinjira itsoke hari abataza babyumva agakora kandi kazi gusa kuba kamwinjiriza tu. Yeah. Yes, ça va. Yego pa. Nawe ndagira ngo nkubaze ikibazo kimwe hanyuma dusoze. Yego. Sibyo? Yego. Uri ready? Ndi ready. Numvise uzanye Kiramani. Namuvuze ariko sinamuzanye. Wamuzanye. Namuvuze ariko sinamuzanye. Wamuzanye mu kiganiro. Gute? Wamuvuzeho. Sawa, sawa. Sawa. Uramukunda? Ndamufana ariko sinamukunda. Uramufana ariko ntumukunda. Ukunda nde? Jewe. Nkunda Imana n'ababyeyi banje. Ukunda Imana n'ababyeyi bawe. Gusa nibyo ukunda? Ibindi byose ku ruhande ndabye hari ibyo nemera n'ibyo mfana n'ibyo nkunda. Ubwo ibyo ukunda n'ibyo fana ubitandukanye gute? Hari igihe uvuga ngo ahangaha dufite reka tuvuge nka Kiramani ndamwemera. Ndamwemera mu kazi kiwe. Itonde nari nzi ko ari buvuga ngo niyo cyitegererezo. Waramuririmbye twararusha. Ndamufana. Kiramani ndamufana na Nsabi na Mitsutsu. Iriya timu yiwe ndabafana. Ariko si ukuvuga ngo ndabakunda, ndabafana gusa. Naho gukunda nkunda madamu, ngakunda n'abana biwanje ndetse n'Imana n'ababyeyi banje. Ngibyo nkunda. Aho hakaba n'ibyo nemera. Uyu muntu ndamwemera aho ntamufana kandi ntanamukunda. Nuko ku batazi Sava, sibyo? Kuba kubonye umunsi wa mbere ubabwira ko Sava ari umuntu ki? Hanyuma dusoze. Sava. Ko bigoye kwisobanura pa. Sava ni umuntu usanzwe. Oya, je simbizi ibyo uko ni wowe unzi uko. N'abandi ntibabikuzi. Uko usanga ari ukunzi n'undi anzi gucyo n'undi akamenya ukundi, ariko Sava kuko yiyizi. Sava ni umuntu w'abantu. Sava ni umuntu w'Imana. Ni umukozi w'Imana muri make. Ukorera Imana. Kandi narahamagaye kandi naritabye. Ukora iki? Jewe. Ndi umukirisitu. Natanga sadaka buri cyumweru. Iyo nasenze ariko. Nico gusa. Nico. Tukanabwiriza ibintu nk'ibyo. Biragoye kubikumvisha nkaho banze kanisa ntiyo byumva. Ariko turi abantu b'Imana. Imirimo yawe ni ngaho. Reka nta mpamvu kuvuga imirimo yanje. Hariho bandi bazoza bayivuga hanze. Bande. Nk'abo dukorana umurimo w'Imana. Hari abo mukorana utubwira tuzoshobora kubaza. Oya, ndakugira inyuma ya kamera. Urabavuga inyuma ya kamera. Yes. Sinzi niba hari ubu bafite ijambo hanyuma dusoze ikiganiro cacu. Ndarifite. Rivuge. Ndakubaza. Sawa. Urubatse? Ndubatse. Nibyo? Yes. Tumbwire ko utarubizi. Kuri kw'Imana nganzumva. Ugira umugore? Mfite umugore n'umwana. Wow. Umugore amaze iminsi 3 abyaye. Yego mubwira azaza kuguhera. Sadaka se hano. Yitange ukundi mu byishimo byinshi. Uzoze guhema ntaco. Nukuri kw'Imana ngambi mesa nizi ko ufite umudamu. Ni wari ubizi. Ugeze ikigero ukuguru mu kwanje nimba ari ukuguru nimba ari kirenge nimba ari mu. Hari ikintu nane nshaka kubaza Sava. Yes. Warashatse Sava? Nukubaza. Ndabifite. Oya ntuvuga ngo urabi buri munsi yo Sava tuvuganye kuri telefone. Ngo madame sasa anajya mukura. Mfite umudamu. Madame agira gutya. Madame kiyo Sava. Mfite madame. Ariko uzi gahunda uzi ko nta wagira? Sava nta wagira nyine. Ariko buri ko tuvuganye ajya ahora madame amaze kunjya mu madame. Ariko madame wagiye unyumvira hano abantu bazadupira. Madame amaze kunjya mu madame. Sava twamenye yaba. Madame reka mbabwire. Madame ntangira. Ariko ndanamufite. Ndamufite muri gahunda. Ugira fiancé? Oya, ayewe mwana muto nkaje. Sinzi no koza ifiança. Naho rero tuze kuvuga ngo ya madame. Ariko madame ndamukunda. Yes, reka dusoze. Hari ikintu baza? Yewe ikindi kintu navuga. Abantu bose bashaka gukora gukina filime. Nyaboneka. Mureke tumwesere dukore filime mwana. Uko ngewe hari imba kuri social media ariko nyibamo hari akantu nyine ntaruzuza. Hari ibyo utarakora? Nta kintu ndakora pe. Rero abantu mukunda gukora filime, nyaboneka muzaze dukore filime. Ndahari mbaye uwa mbere. Weho ndagufite. Rero nawe abantu uzumva ko ukeneye comedy, ukeneye filime, ukina filime. Filime. Ariko bitege yanje nawe vuba kandi kuri GB Magic TV ni imwe gusa. Nico nabasaba to. Nawe nubona umuntu ushaka abakinyi uzatusinyare mugane wabandi ngo basinyare. Yes, reka tubashimire kuba mwitabye kugira ngo tuganire. Dushimira n'abakunzi bacu. Yego. Badukurikira umunsi ku wundi. Twababwiye ko ibiganiro byacu n'ibyahagaruka buri gihe tuba tubabereye tubazanira inkuru zigiye zitandukanye. Noneho tugiye no kuja mu ifilime yuzuye. Filime je nobaza ariko filime no kinabuke nakabumbu naragakinye uvuze nkaho washaje. Ubu ngubu ni ngaho nagize ikibazo c'amavi, amavi ari mu kundya. Ariko naragakinye. Yego. Turabashimiye cyane byimazeyo. Bakunzi bacu rero na ubutaha. Murakoze cyane.